Hanyuma se ko ndi umuntu umwe, ndatwarwa n'abantu babiri gute? Mushaka kuntanyuramo kabiri se? Cyane rwose da, niba ngombwa turanagutanyuramo kabiri. Aha, uko ngeze mu cyapa ndi uwa mbere, nizeye ko ndi bubone amafaranga. Rero hano nubwo nshobora kubura amafaranga bibaho, ntegereza ahubwo ndayakorera uyu munsi, ubwo ari ku cyumweru wasanga benshi bagiye no gusenga. Amafaranga uyu munsi ndayakorera we. Ntawe koko, ubundi nawe nta muntu utari umwaka wa mbere. Wenda wakwengura ahangaha wumva nzi ngo ndi uwa mbere, ngiye kubafata aho nkasanga ikigo cya nakurikizaho umuhoro se nyine. Waparitse. Ugizeho umuhoro we, moto wowe tevisi wayibonye bajaji. Kandi bajaji se, kuva mu gitondo twaye abantu bangahe? Wayibonye ute? Ahubwo uzajya uri gutukana mwana. Ubwo se wabyuka usonga ayo magambo, umuntu akabuzwa n'ikikugutuka? Ubundi kora urebe. Ahaha, ahubwo ugizeho umuhoro kuvuga amagambo menshi koko yamara shangizayo. Ko se nyaguparikwe mu irimbi waparitse kumbaza waparitse cyane, nabuze ugute niba wakora amafaranga udatwaye? Ubwo afite ishyari rya wa muntu nari waje nijoro. Natwara imba mu menyo. Ugize ngo wamaze nze kwa mutwara guhanga. Ayo amazi urashinzwe. Nose wakoreye angahe? Waramukiye aho ngaho nk'umwaka gusa. Amazi. Aya nkwereke twina. Jema mbe kwa pagasa, dore mu ikofi yanjye wowe. Sigaya do $500. Amanyarwanda sha. Banyari mwese amafaranga. Reba sha, reba reba. Kahebe. Mujinga kure yahe, dore nkaya. Nkwereka n'ibiceri. Akumariye se ikikuya? Oya nyine, nkwereka n'ibiceri. Iyo afite akumariye. Amariye iki? Sindi burye se. Sha. Njye se nabwiriwe cyangwa ndabura? Oya gabanya amagambo. Barakugira ibintu siko kubirata. We nsakuza se nyine. Umbasa mugabo si ubutumbi, ushobora kongera kunkubita urushyi uru rumwe dushwana. Reka reka, n'impamvu tuba dupfa ubusa rwose. Reka ubona abo bagabo ubu tuba dupfa ubusa kubera iki? Nkunda bagenzi babuze, turi kuba dupfa ubusa. Ariko bakakubwira. Buriya, ubwoko bwawe ubwo bwari Umenye cyangwa ubishyura ubwoko bwanjye se, ubwoko bwanjye uko bushaka icyo ubwoko bwanjye burakubwira. Ubwo bwoko bwawe butera umwaku. Agaterwa amacumu mu nda gicucu, gutera umwaka uzina gutera uwe mwaka. Reba, guhera mu gitondo nta mugenzi ndatwara sa. Umugenzi uratwaza ngiye mu Reba ijyana pariki hano ariko. Aho kazi ka ahubwo n'ubundi waguhunga wa gicucu ukumbaza, nicyo gituma natwara abantu. Batwaye baba nose utabatwara. Wowe umugenzi yashaka aramagara nyiri rumeze nkawe. Aha wagira umuntu ugaparika mu yindi seti ukabura wese ukagenda. Aha. Wowe nakubwiye ubwoko bwawe nibwo bwaguteye umwaku, ubusa n'ijana bwakurekare. It is very shameful for you to accept that. Yewe, bazajya bareba uko musa bange kubatega. Wowe urasa neza. Ntuzi ko bantu Bagutega se abandi bagutega yewe. Ko rusari. Wowe urasa neza. Ni niyo mpamvu nkubeshye, nanjye ndi umugenzi ntabwo nagutega. None njye nandi ndi umugenzi ugenda ntabwo ndebera nuko uri None se reba ako reba ibyangwe mpamagaye. Ibyangwe. Tukoze abandi ikintu ndusha ni kimwe ubwanwa, nta kintu ndusha. Ubwanwa bw'urabundusha, niyo twajya no mu bagabo Bavuga kurimba. Ako nta kintu. Bavuga kurimba. Ako reba ibi. Nyine bavuga kurimba. Izi ni inkweto izi Nyine bavuga kurimba. Avuga ko ndi imbwa. Eh. Hari umurizo mbona cyangwa hari ubwo mva ndi ariko se reka tuze gukizwa n'umugenzi kuko ndabona ashobora waraye. Reka mve ku igare umuseke mpagaze. Nseka nushaka unseka uryamye mabere. Reka uko nabikubwira, nakubwira mushonzo kuri umubita usigara. Aba nkubwire umwasi. Wowe kwiga unyicira igare muginga we. Oya nyine uva nkubwire, sibyo? Njyewe mbura ntawe kuko nta mwanya mfite ngo wo kurwana nawe. Njye nta mwanya mfite wo kurwana nawe ariko unabishaka. Wongeye kunuraho iryo gare. Wowe ariko banza urebe mbere yo kuvuga, sibyo? Ufite ibyango, sibyo? Reba sha. Reba igare sha, umutu yikamashashi amashwanyu. Hanyuma si ibyo ari gukora bitakora ni ibi? Ibihe se? Gira gutya, gira gutya urebe. Kereka icyoto. Mba nkubwire. Cyerekana. Mba nkubwire nyine. Urukundo umugenzi uri buze wa mbere na mbere. Muwanjye. Koma ngo ntanze hano ngo biki? Ibyo by'iyo migani uri kuncira, genda wicire amayi wawe. Ujye ntabwo migani ushaka. Hindukiza sura hano. Nta migani ushaka. Hindukiza sura nyine hano. Se mwana wapfuye. Hindukiza sura nyine hano. Ntose uri kumbaza icyo. Byari gahunda mfitanye nawe. Nakubwiye ngo umugenzi uri buze hano. Umugenzi wa mbere uri buze hano. Ntabwo uri buze, njye ntaramujyana. Kuko urajyana abo ntari mpari. Wumvise? Ngoki? Urajyana umugenzi ntahari. Kuko mu gihe mpari ntawe ntwarana. Nyine ibyo urimo ni uko nta mugenzi, ariko aramutse ahari. Akuse reka dutegere turebe ko nta mugenzi uri buze. Ariko reka ze. Amagambo ufite uri nayi. Mwarajya unywa itabi rikeya, ariko kuza no kuri inkonywera. Ubu nza kunsuka iyo myotsi yaba wewe mwene. Aryo wampaye. Oh, no. Abanyonzi mufunga imitwe. Bamvuyeho mwana. Bamvuyeho. Abanyonzi mufunga imitwe mwa bashenzi. Hanyuma washaka itiyo. Wakoze akazi. Noneho wongera urenda ahita nkutera umusumari mwana. Wawunteye. Leta nkutera n'umusumari. Izina ry'Imana kandi. Buntera. Ariko abanyonzi no gutukana mwabayemo. Abanyonzi no gutukana byabaye mutera. Kama sura perezida w'abanyonzi naza. Naze. Genda uhite umubwira. Wase babwere biki? Baramubwira ibiki? Njyewe nuwongera kunyungana. Uyu munsi niwo wawe. Aje si inama ye. Akira nzanjira munyonga. Ntabwo uzanyunga. Akira nyine. Akira. Ako si basi wuntere kuko ufite abagiye bubuntere. Wuntere cyangwa nkwereke mutonore. Hari igihe ubona ndi guseka ukagira ngo ibi byose ni uguseka. Si byo? Ongera unkozeho urushyi. Ngone nukoze. Oya, nkusharure amaso, ongera Ongera unkozeho. unkozeho urushyi. Ndukoze. Ntunkozeho. Rwonyine. Yee. Urugo Oya, njyewe nkozeho urushyi. Urushyi gusa. Nyine ntunkozeho. Mutera umusumari mwana. Kuko nagukuramo. Uretse nkubwire batugubwire. Tugabanya imikino. Uretse nkubwire nyine. Reka nkubwire. Umunyonzi uri mu kazi ari. Ari mfashe wa muhoro. Cyane Ako ubundi mwebwe ndatega nde ko mbona mwese mufite uruhu. Oya jya hano shaka. Oya muri mwebwe, oya ubundi mwebwe mufite amakarita y'akazi. Amakarita turayafite. Koperative yanyu yitwa gute? Koperative ikirwa dutezanye imbere. Oya reka mba, oya nkawe wowe uri umunyonzi. Ngendo Uri umunyonzi. Se n'umunama. Ubimazemo imyaka ingahe wowe? Jewe imyaka Ubimazemo mfite uburambe ingahe? bw'imyaka iyo ine. Twajya wicara. Oya, ako mwazajya mukorana isuku. Jewe neza uyu nguyu. N'ubutaha utazongera wowe. Wewe vayo nakubwiye ariko wowe ni umutemeri sigare. Uzajya uza mu kazi. Wowe ni umutemeri sigare sha. Nawe tugende vuba. Mba Ndakwishyura. Mba nkubwire. Tugende vuba. Jewe nta muntu ujya unkorera. Oya tugende. N'amafaranga nibuguhe. Nina pesa shilingi wewe. Nasema nini nyangra kidogo. Wewe nasema nini? Nyine. Oya reba Julius Nyerere wewe mtoto yangu. Mano. Nyerere wewe. Mano. Hapana. Kumsuru wa moja wewe. Kweli. Wewe. Ubundi mwemu wewe Urasobanura ko nkubita se. Si turatega. Ndabaheka bose. Bose ndabaheka sha. Si turatega. Igira Kusuru wowe uri muri abushi. Nese na sama amafaranga narinda kwishyura wowe. What? Haye ni ba mi. What? Nitafata iyo. Wavanye dugara aho ngaho. Ashatse gutwara abagenzi. Ashatse gutwara abagenzi. Ashatse gutwara abagenzi. Ashatse gutwara abagenzi. Wowe n'urutwe Jano, watse gutwara abagenzi. Jano, watse gutwara abagenzi. Singori hasi. Watse gutwara abagenzi. Ni ibishyimbo tugiye gutanga cyangwa Ureba. Ureba. Abicanze. Kigaragara kagabo gafite amahane. Nagutwara. Wowe ufite amahane, wowe ufite amahane. Wowe. Umukobwa ntabwo wamujyana. Aha. Ese ni mwemwe. kazi murantwara cyane ishakira undi wo untwara. Ndakujyana da. Aho kuvuga ngo uramujyana nk'aho ari wowe wenyine uri mu kazi, uramujyana wenyine gute? Gira uti turamujyana. Wari cucu se umuntu umwe ajyana n'abantu babiri? Ajyanwa n'umuntu umwe, ariko se mu gihe kumvikana byatunaniye, urumva biri bugende gute? Turamujyana turi babiri da. Hanyuma se ko ndi umuntu umwe, ndatwarwa n'abantu babiri gute? Mushaka kuntanyuramo kabiri se? Cyane rwose da, niba ngombwa turanagutangiramo kabiri, hakugira tugire. Munanyure ku yanjye se? Turagutanyura ku yawe wenyine, none ubwo urumva turi gutanyura ku yanjye? N'urumaze nk'umusazi rw'ubukabutura bubi narwo ruri mu kazi. Ngo ibikabutura, inifomo y'akazi niwo wita ibikabutura wowe? Hanyuma se ahubwo wakura umunyonzi umeze nkanjye, ahubwo ajya ku igare tugendesha ipikipiki, wowe ntuyibona. Ubu se nandukaniye he n'uyu nguyu? Nakubwiye ngo utongera kunyibasira kuko njye ni bajaji, ariko sister. Aba bajaji imeze gutya iba bajaji imeze gutya iba he? Kandi ahubwo Abona uno mukobwa mwiza nibeshye ugatega kino kintu kimeze gutya rero, aba wabyibagiwe. Ndakunoba. Mutware umugezi ugiye ku mahoro, kanzana igare ubwo ndabona. Nongera Kanzana ndakunoba. igare. We oba we mugenzi mwe, tujyane bajana sha. Kuri bajana gute? Usibindi wawe waza kunyitambira. Ndongera gutwara. Waza kunyitambira. Sinshaka ko ujya Waza gutwara. kunyitambira, waza kunyitambira, waza kunyitambira. Twara umugenzi umwe wari watwaye, nawe natwara uyu mukobwa. Muze tugendera, sister, icara ku gatuye, ndabatwara. Ahubwo akanzana igare. Aka twagendera, icara, sister, ngo tugende. We nawe ngwino, ariko wakare tukagenda. Aye mi tèmi bá mi. Mwicara tugenda, ariko ese icara tugenda. Ndetse turicaraho gute? Ngwino nkwereka data ukuntu turi bwicareho, kuko ugenda ubona kwishyurira. Okay, mutuzemo, mutuzemo. Ikinyabiziga si icyanjye, ikinyabiziga si icyanjye. Ninjye ugomba kuba amategeko agenga ikinyabiziga cyanjye. Nyoko yaraguhetse? Yego, yarampetse. Okay. Indani mu mugongo, sister nawe. Siko kibatwaye wana.